kundeba iki madam? ubwo ko mbona ndeba cyane ushaka kuvuga iki ngo natwitegereje hanze amaso none usinzi uba niba ushaka cyangwa tugufitiye ideni baza ariko igihe bahere yewe wagira ngo sinda bari gushyiramo n'ibihugu ayiguza yacu ariko we twe mwaduhaye ntabwo baguha iki ntabwo ifunze biragenda bikaba ibigegera ariko kuko twayiguza yacu ayinzoga muzo yaturutse ntabwo murajya kuzinyara se turazinyara twayinyweye twakwemenye hano ubundi usibye kubeshya iyo dufashe ikinini twese ko tuba twafashe ikibina amafaranga y'ingoboka twese tukayagabana igituma munywa buturimo erega bimubwire cyangwa urorere inzoga ni yacu turayima twenyine ntabwo mukora ceceka umugabo we ntakora nitwe turi kumwe mu kazi muzi kunywa buturi tugomba kuzinywa n'amakuru ngenda yafite icyo burayi bazenye uyafite rata ahaha ubu se uramubwira icyo urasuga butazi no kwigura n'inkweto kwambara abana ntibaburaye ni muri kimwe baraderi nawe byanyoroye twanywe inzoga ariko yihindutse ibindi muhohomere uzazima sha uzazima kuba kibe uyu mwana no wande so wawe yose ibaze ko munasi ndamwihakana we muceceke uyu mwana ni uwanjye uyu mwana ni uw'uyu mugabo kubera ko ari uwo kwa se wabo wa sekuru wa nyirakuru wa musaza we hanyuma se burya ndi gusangira n'umugabo wateye inda nkaba nabizi ega we uyu mwana si uwawe ngo ni uwande nibyo ra reka shwi kandi mukanya avuga ko ari uwawe abo ni ba bagabo nyine batera inda abana tukabona birirwa bandagara ku muhanda dore ni ngabo wowe se wabo wa nyirasenge wa nyirakuru njya ndabizi kare uyu mwana ntabwo ari uwanjye fata uri uwanjye aya nawe ndabizi ko wacu tutabyara abana nk'abo we ceceka ntabwo bibaho nimba ari n'inzoga ngwino tugusomye ubwo se ugiye kugura iyawe ra nagenda ega abagabo b'iki gihe mwuzuze ibyo bihuru byanyu se ubundi ko mwahereye kare muhorobya nawe ushaka reba nk'uyu mwana kwebe inyengero uzi ko inzoga igura icyatanu ariko murimo mushaka kuvuga gutya ntabwo ngiye gufata inzoga ngiye kuyitangaguza mu biki baguze iyabo nta gusangira n'abagore umugabo utanagurira umwana na biswi umwana babiri batatu bane n'umwana mu bubari ntacyo byihorera uzatera imbere utureke umugore genda amagara nawe uri nkugaruke umugore mu bagabo ntabwo uri umugore wawe barakubeshyira se uriya ni umugore wawe uriya mwana njyewe nuko nanze no kubivuga uriya mwana murasa urabihakana uhereye nkamutangiye gutyo barasa ntabwo mba oya ntabwo mba subiza inzoga nawe tuvuga ibintu tubisubira uriya mwana niwe nta nawe ufite wo kumuhera ubihakana wabonye usa nawe se naho uko ni ukumuzana mu kabari akaza ubutaha ntibizongera ariko yakoze nkuciye amande y'inzoga bahita bazana indi nzoga hano barumana zana inzoga hafi tuyibona kazana amagufa agahambirwa hari amafaranga mbere mu ikofi kugira kumbwira ngo ninde ngugura amayoga ntimureba iyo wayimaze mureba duteranye mbukiro nanjye hano ntawe ubura apfunda imitwe nawe ntabwo nayabara ntacyo zana barumani zana inzoga hano zaduteye umugongo nta jana ufite ntayata barumani nanjye numva wagira ngo nashiwe ariko ntacyo ndamusha kubikunda barumani zana inzoga hano zana inzoga njye sinjya niburira umwana wawe yezane rwose ninywere ureke iki kigabo cy'igisambo
uyu mwana ni uwawe se mani? nawe mwana muri imeze neza sha nabonaga abana guteye umugongo soma wongera usoma ushira icyaka maze ndora gusa wumvaga ko inzoga iri bubure wumvaga ko iri bubure ko kiri wanjye rero soma yahomeye amena mu gihuru kiwe ngo ninda urabona amafaranga dufite twabura yo kunywera koko genda kugurira inzoga urava hano wasinze yego rara aya cyanda inzoga yawe nanyikeneye wa cyanda nta nzoga yawe dukeneye turanywa izacu iyo ukonze unemerewe uko ngewe mfite amafaranga uyu mwana arava hano yanywe yasinze niba naba ngombwa mutahisha ntabwo ari kumwe n'abandi bantu bari kwigwa bavuga cyane none umugurira inzoga iki uyu ni wa mugore wawe wari wicaye hano uyu ntari yicaye kumbe wazanye n'indaya mbega ariko umuntu ufite amafaranga we uri indaya wowe nanjye turi umugore indaya sha ibibarate unazanye n'umugabo imbwa gusa yego se ari njye nawe mbwa ninde wazanye umugore mu kabari n'umwana uruseba umugore agiye atakuvuma ahubwo se urarurara inyuma ndagasa inywera abatagufite bakwifuza ahubwo uzayanywera uzaba akazizi uzageza he mbega indaya kuntu uri kuminina we shaka utantukira umugore abo utantukira umugore ntabwo kubitira hano wa mugabo we have uzi kunyitiranya yango nanasinze nakubomora ngewe nta mikino njya ngira ubwo urahazi wiki ubwo urahazi mwihora nongeye no kumitoshera nongeye kumwitaho rwose umwihorere wimureba wimwitaho iyi nzoga iryoshye nk'umugore mwiza rwose uzi ko iyo narindi gusangira n'iki kigabo cyari byose nkamunya imana wagira ngo ntabwo zenzwe n'uruganda rumwe kandi nuko iki kigabo rwose numva gatangiye kunyica kagenda njye kwihagarika gatoya kana nako sigana mwana bazancika mwana ntibe nabahore mbonye abagabo dusangira abaje gushaka indaya twasangiye iyanjye ndacyayifite azanye injajwa y'indaya ngo barimo baraminina baranywa bamwirutse inyuma ego umugabo w'imbwa kuko umugabo n'undi mugore ko namwihakanye n'umwana nawe natamuguriye na biscuit ndahabora nawe n'urundi ago ako reka mbe ndi minina ariko bazi nihagari se ndarisiga oya ndarijyana se noneho kabari bagiye hera noneho banza ndaye mu kabari pe umwe kandi se bavuga ngo baraje bagiye mugabo yicaye hano bwihe wowe mugabo se kandi mwe mwari muri kumwe kagiye atanyishuye uhese amugabo mwari muri kumwe mwana yandiko nibutse ajya nibutse twa turi kumwe kiri kumwe n'umukobwa hano agiye atanyishuye ari he agiye atakwishyuye yagiye atanyishuye ni ama sinabyo ndavugaga ngo nabagabo baba bahari bose reba ranyweye itagenda na yanda aya ubwo nawe hita uyama amafaranga se ntago ngenda cyari mu kabari kanywe wowe nzanire fagitire umwishyure sibyo nawe ndi umwambuzi ntabwo uri buncike jewe nicara muri tontwari nicara muri tontwari ntago mvanga unde awa reka kandaje ntari bire cya kibade nacyo ubwo kiragaruka ndagucunga utagira ngo mugabora nose namwe ibyo nashobora kwishyura kandi watanguye no gusinda kare ahubwo se arabura mutungutu nka 30 kuko ngiye nko mu makazi 12
Usagagaka wakanaga tupa ka Reka gatanu. kwiyemera ubuse amakazi ya 12 wayashobora. Ngaho genda ureko ndakwishyura ariko wa mugabo. Mutagira ngo. Ahaha genda. Ya mugabo wera kuba yishyuza na. Ai nka. Abona bamburungushe none mbuze nayo kutanga none. Ntundatahara. Namwereye yanjye. Ntabwo nakwishyuye. Utumye na wa mwana. Ntabwo ndi cyangwa se cyishyura. Atumye uriya mwana ncika. Wego umugabo w'imwe. Ujye wishyura wawe we nsakoreza. Mwiza we. Ntagare nk'aba undi wawe mwana we wihakana n'abana. Nagukubitisha Sa amafaranga. Akira. banasha. Ariko ntanabuza amafaranga iwanjye. None rero akazi ngiye kugo ugikunzana uriya mwana asange ni cyane. Yazane nayo kumuzana yazane. Yazane nayo kumuzana. Ndagwa kuri telefone. Agakode hafa. Mungweho murekane nkora gacupa kaje neza. Jeri wanje uri he? Kibasumba. Nagahinda sha. Ariko ntaje. Umuntu umye. Muzane. Uyu umeze te bebe. Nacyo cyasinze. Jarano shiri wanje. Ituyazana. Kakamwitari. Wawe nyitari. Yasinze man, yasinze. Oya shiri wanje. Mureke mutware gahoro Icyari cyose. Mutware gahoro. Gahoda. Mutware gahoro iyo ni inyambo yanjye. Ariko ufita n'umwana mwiza. Umwana ni mwiza. Mbega icyuki. Shiri wanje mwore akirasa. Umwana yanyoye amata ariko. Ko yigize kirara akamusinzi. Abusha. Ni inzoga kabisa. Byagenze te? No, reka nkwereka amahoro aboneke. Baruman, genda uzane izindi nzoga uzishire hano. Niba ngombwa ntabwo nabongera izindi nzoga pe. Moto yanjye ntiparitse hariya uyegure uyijyane nzaza kwigombora ejo mu gitondo. Ariko kujya ndare nta nkwenzoga n'uyu mwana nge. Uzi ko umwana mutegeye uzi ko namuteye imodoka imukuru rusizi kamugeza hano mu murwa. Abatazanasuzuga. Mwana yashobora kuba yaranyoye amata. Mwana se numureba nyine. Uwo mwana arakubiye. Ashumi yanjye numureba. Nime namusha. Yabuze amafaranga. Icyo nicyo kibazo naye ndi kwibaza nagenda azana inzoga. Wowe genda uzana inzoga amafaranga arari ntago naba nk'aka kagabo kimbwa reka genda uzana inzoga na motirari ya wowe. Abasaza b'ikijye wabatobo. Aratanga moto. Ubwo bw'iki yiyemera inzoga baroma. Umugore wanjye. Oya narimo ndamubwira ngo aguture wasinze man. Oya njyewe. Dora kanako. Ego mwabiboraderi ngo wasinze man. Aguture. Oya ntabwo nasinze njyewe. Ariko nawe ko mbona yasinzira. Ari ngo wasinzira. Babazi nkwe nk'abanywa amazi. Ntabwo bazi kunywa inzoga. Reka ngufashe none kugira ngo baneme. Ariko nta zindi nzoga nabaha mwege kabisa. Nta zindi nzoga. Mwava mu nteze Urajya ibibazo. kunywera ahandi. Paka saa mbiri. Nkawe urabona utasinze. Gitondo. Aho bukera ndagucumbiki. Dore abasinze naba baza mu kabari basize abagore ntacyo. Umucungira abajura batanyibirwa. Wihanganishe. Azindi nzoga ndi bubahe. Mavyumvise. Numara ngizo muhite mutaha. Turanywe izindi. Wanyirukana mu kabari narasoza ngiye kunywa cyandi kumwe n'abari. Ubundi wowe uri mu kazi Baruman wowe uri mu kazi cyangwa ntago ari amafaranga uba ushaka. We gabanya ubusaza mureka kunsakuza cyangwa mwazi mutaha. Ngukisha. Mwere mu mahoro. Akabari nicemo nakaso. Uyu mugabo rero. Kandi kitura gihomba. Gitondo ashize iminsi 3 yose mu kabari. Gisinda buri munsi. Wabibonye rero wanjye wabibonye do baje Kaje ntago nzasinda nk'izi bro. Oya cara ureba hirya cara ureba umugore se mugira ibyo mwumvikana. Reka tumwumve. Ego. Bikubwira uriya. Uraje hashyi. Amafaranga yo We tangiye kunkuraho cyane uje ni hagati. Mbagoza shaho nurucika. Nurucika. Mumeneho. Umuhanyina. Nahacika harisha iposho.
amafaranga yo guhaha niwo ndi wa mugore wamanzaga nk'inkwera uri kuzunzana urusazi tanga Murandebera. amafaranga urayinywa no mu matwi tanga amafaranga yo guhaha uwo mwana urabona azatungwa n'amabuye wowe amafaranga yo guhaha umwana azatungwa n'amabuye yakwishinze wose yanyishinze mutaparitse sha mukanya ndajya kugikomanga ku gipangu mbire kadoga zakingure wowe urataha he mugore yako amafaranga yo guhaha tanga amafaranga bahahe wowe ubundi uwo mwana ubu ngubu uzi nuko yarezwe cyangwa tuzamwirerera cyangwa ufate umwana ubu se none uramuraza kwa Barumana urabigenza mwana hadariye amafaranga yo guhaha cyangwa ufate usigarane umwana wawe naye turebe we uko nafite cyana cyiza sisha reba uko nafite cyana cyiza moye mumenero ihangane bebe ihangane none ndebe ko umuhoza wanze gutanga ifashe uwo mwana ugomba kumushyira nyina rwose musa naje afite ibere ndamureba haguruka utahe musore ingegera ugenda we n'amafaranga ufite inakabari muri bubi haguruka ugenda usohoka wowe amafaranga genda ubanza utange posho sigarane na shewe haguruka utahe sha wasinze sohoka ntagende haguruka utahe umukubite genda ariko sha we barayimenya Barumana icyo gisinzi inzoga kigomba kuyica ntabwo ngenda shewe wanjye twaye namushenze ngo Barumana birakubaho aho dutaye oya ntabwo wowe nakubwiye ngo uranywa inzoga hakabukeye ngewe nibiba ngombwa uri butware ndi kuri moto ngomba kugutwara no kugeza mu rugo tonde shewe wanjye Barumana hari amafaranga tukurimo ntayo inzoga yawe nawe yewe nzazinywa n'izindi nzirenze dore ngizi nzanazirenze nagiye mutazanasuzuma nkwereke nubwo ntaye mu kabari uzananyifuza n'ubutaha ariko ntabwo nakureka niko mukanya barimo kusuzugura mwa ariko reba ikintu ndimo kunywera hano hirya none wongeye kugutamo twicare we wabutagwa se wabutagwa rwose ugomba kunamo ngomba kugutamo ukanamo shareba mukanya basuzugurisha noneho amafaranga mvuye kuzana yo nabaho ariko nawe uri marine nge ndi umugabo kuko mukanya barimo kusuzugura tuza ariko uba wowe urifashe ugiye gukora boro y'ikote biri kureba bibura nongeye kuzana amafaranga barimo kusuzugura mukanya ariko none nongeye kugutamo akiye uyakuye he uyakuye he nyakuye mu rugo ngiye mbafite nabura nari nyafite mukanya kature oya byihorere wongeye kukugurira ngiye kukugurira none se wowe wasigaye unywa bongeye baraguha n'induma ngiye ko nigurira nawe wiguriye noneho ngiye kugutamo noneho zima mbazi we nzanira izindi nzoga aho ngaho nzanira izindi nzoga rwose ndabona akangaka ndabona karimo kugenda gashiramo mba nkubwire nanzanire rwose wikoramo harimo menshi cyane rwose ndaje nze nkutemo banguka zana izindi nzoga rwose nawe wasinze wasinze ngiye burya banteye inuzo nese nubibona ibintu ndimo kunywa reba ibintu ndi kunywa rwose banguka nzanira indi nzoga imwe aho ngaho nzanira indi nzoga rwose uhesheri wanjye akirongera usome hariho ndashaka iyindi yuzuye ndakubwiye ko ngiye kukugurira ndashaka inzoga yuzuye yayizanye ariko utaza kunyishyuza menshi ngahe Barumana garuka hano nagaruka somaho somaho utabondoze soma gakeya we ku muntu ushaka kuyinywa wiyimaramo se ni wiyimpaye wiyimaramo reka kavuye ntabwo kuyishyura navuze ko ngiye kugutamo ahubwo nta nubwo nagombye kwicarana nawe wakibarateri navuze ko ngiye kugutamo niwe kugutamo nicarane n'umwana uhiye sha
Ni wajye kugutamo ninjye ngiye kugutamo. Areka. uri bushake wese Akira. Ninjye ndi kubishaka. Zana ibyo cupa nindi nakuguriye. Iri. Se ndajawe n'ungu. basi nzoganje na Ko arumaye. Agani. Nagende. Oya, we wimuha. soma riri Eko marisha u Rwanda banzanye. Kundi twatugabo turi. Reka nanjye ngira icyaka nuko nzicuruza mwa bintu. Yangize ngo twanyimye sha. Ngiye kugutamo. Turavana noneho sanga era saa 6 z'ijoro. Mutemu. Ngiye kumutamo. We. Ave. Ni mubiki. Uri mubiki. We waje kutuzana inzoga cyo waje gutereta sheri. Aranguriye mana oya. Ko namugama Uramuguriye. Uragamuguriye? Ako nkuguriye kari. kare Kaka ndi kambere kari ese. We. Uri mubiki mwa? uvuze Igira hiri. Urebe natangiye. We. ibi ni bishimye Urebe kushira yuko aryo nyine akabare wakinuwe. Uyu ni sheri wanjye. Musubize genda wowe. Jya mu kazi. Buretse mubwire ikintu wagishenze. Najya mu kazi. Najya mu kazi. Amafaranga ntashiriye umuntu yahembera kagira ngo neza byakuna. Shiri wanjye ko wancitse gute? We. Akesari. Umaze neza. Iki cya kigabura. We, tasiyo. Iki cya kigabo. Uyu mukobwa igihe twa turi kumwe urakizo. We. Icara. Witonde. Ave. Shyiramo amapaka. Ave sha. Iki cya kigabo. mu nkora akajagari mu bwonko Ave sha. Akajagari ku mwana wanjye. Ndakubwiye wanjye bimeze bite? Reba ibintu ndimo kumutama. Ibyo si byo n'ibicyo. Wowe wagura inzoga zirenze izo ngura waka. Twebwe mwari mwatwimye ahubwo akira n'irindi. Ndayimena. Agusa ubundi wowe uri kumwe nande, inzoga nakugurura urazibagiwe. Aka kanya nungu abakobwa bo muri minsi ubundi mwabaye gute. We nimba nkuzanye mu kabare nkakubwanje kugutama. Ntungendereho. Reba shabahemo no kukugira kahakaguri ko. Iki kigabura kizi. Utaza gutuma biba nabi. Wowe. We shyiramo umupaka. Bana we ntusore iki kigabo. Wino. tuzari ko Wongera ugaruke. We. Genda kure. Umucunde balomani mukubaza. Ndamubona sha. Umucunde Ndamucunga. nabuze mwese mwese mutuze We wasinze sha. yasinze nata. Ikinda gisora mu cyaka. Najya kunywera aho yanywereye. Wari wanywereye. Soka genda. Kamo. Sohora hanze. Kuretoka. aha Bo. Nine niba abantu baza bavanga abantu. Gube kuza kunywa ga nukureba mu mwana gasara. No madam aranye. Amafaranga yose nanywera. No. Ntago ndwinjiramo impamo y'Imana. Moto yangira icyari hanze. Ngiri hanze ari. Iraparitse. Aho ngo rero we ngiye kugwa nimero za madamu muhamagare umubwiraze anyura. aragomba kugukira Genda n'ubwa nta mugabo mwari muri kumwe wowe amafaranga njye wanywere wayamaze. Ibihumbi 200 ni madamu aranyica rwose. No.